Impagarike. Igice twahariye ubuzima mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Kurikira Impagarike umenye uko wakwirinda indwara ndetse n'uburyo warwanya igwingira ry'abana bityo tububakire ejo hazaza heza. Ibi byose murabigezwaho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA. Reka tubasuhuze tubahe ikaze mu kiganiro kigufi aho tugiye gusobanukirwa irerero ndetse n'akamaro karyo ndetse n'icyo rikora kugira ngo ribashe kwifashishwa mu kurandura imirire n'igwingira mubi mu bana. Kugira ngo tubashe gusobanukirwa ibi byose twanyarukiye mu karere ka Nyaruguru ni mu murenge wa Kibeho, maze dusura irerero riri muri uyu murenge mu kagari ka Nyange, irerero ryitwa Twite ku Bana. Ingabire Jeannette ashinzwe imirire ku kigo nderabuzima cya Kibeho, niwe ugiye kudusobanurira irerero ni iki. Ese irerero ababyeyi barereramo bakora bate kugira ngo babashe kumenya ubuzima bw'abana babo? Nitwa Ingabire Jeannette, nkabashinzwe imirire mu kigo nderabuzima cya Kibeho. Aha rero turi ni mu murenge wa Kibeho mu kagari ka Nyange, umudugudu wa Gateko. Irerero mubona rikaba ryitwa Twite ku Bana. Twabanje rero kujya dusobanurira ababyeyi umumaro w'irerero. Ubundi irerero ni iki cyangwa se rikumara iki mubyeyi? Kwasanze rero irerero ubundi ni uburyo bwo guca imirire mibi n'ubugwingire. Irerero rero rya hano muri iyi minsi ya coronavirus ntago rikora buri munsi. Hakaba ari iminsi biyemeje kuzaba bakora ku wa kabiri no ku wa gatanu no ku cyumweru. Mu bushobozi bwacu ababyeyi ahandi bagenda bakusanya ibyo guteka, ariko hano ho bokuntu babigenza bifatira igiceri cy'ijana, akaba zingo ku wa kabiri njyewe nzaba mfite igiceri cy'ijana. Hanyuma rero bagaguramo ibi batetse mureba, ariko bagakubitira ku ndyo yuzuye, ku gutegura indyo yuzuye. Ubundi umwana agera hano mu irerero saa mbiri za mu gitondo, ariko ubwo n'uwakererewe. Ubundi gahunda ni ukuzinduka niba umubyeyi ajya mu murima agategura umwana wiwe, hanyuma akamuzana mu irerero, yarangiza akaba azi ko amusize mu rugo mbonezamikurire akajya mu kazi ke. Ntabwo ari ugutegura indyo yuzuye gusa, ahubwo baranabigisha. Ngo umwana ari hano mu irerero bamwigisha uturirimbo, bakamwigisha ibyo bintu utwo dushushanya turi mu dutabo mwagiye mubona, natwo turabafasha. Ubu bajya bafata amashara hano hari insina bagahita babangamo umupira, bakabaha abana bagakina bakishima. Nuko bagafata ibicupa wenda bakabashyiramo utubuye bakajegeza. Hanyuma ibyo ngibyo nabyo ni ibintu bibafasha mu mikurire yabo no gukangura ubwonko bw'abana. Ingabire Jeannette amaze kudusobanurira irerero icyo ari cyo ndetse n'uko rikora, dusingize Clemence ushinzwe ubukangurambaga mu kurandura igwingira n'imirire mibi mu bana mu kigo cy'igihugu cyita ku buzima mu Rwanda RBC. Ari kumwe n'ababyeyi barerera muri iri rerero bari kuganira. Ababyeyi barasobanura ikirerero ryabamariye ndetse n'uko iri rerero ribasha gukora kugira ngo abana babo babashe kugira ubuzima bwiza. Nitwa Uwera Joseline. Yewe kuri rero uko naribonye, umubyeyi uri bukore ku gikoni aba yiyeranjije ku buryo hagati ya saa mbiri na saa tatu abana banywa igikoma, abana bakaba bakina, bakakina n'udukino dusanzwe. Umubyeyi wabareze afata agapira akabangira abana bagakina, ndetse n'abandi tukabashushanyiriza utuntu tw'utuziga hasi bakagenda bakina tubigisha uko bakina udukino tw'abana. Amasaha yo kurya rero akabarageza abana bakarya. Nuko rero barangiza kurya dufata indi gahunda nyine tugataha. Iyo abana baje bahitira hehe nk'umubyeyi ushinzwe kubakira? Ubusanzwe iyo abana baje hano barabimenyereye, bagera hano kuri kandagira ukarabe bagakaraba. Bazi kwikarabya se cyangwa hari ubakarabya? Bakarabywa n'ubazanye cyangwa se n'umurezi ugiye kubasigarana arakaraba akabakarabya. Nta mubyeyi. Umubyeyi urerera ahangaha hari icyo mubona mwahungukiye, hari icyo abana mubona bahungukiye? Nitwa Kamaliza Karawudiya. Ikintu twungukiye hano muri ino rero ryaje mu mudugudu wacu wa Gateko, abana bacu ntabwo bari baziranye, abana bacu babaga umukunda ukwe, ariko ari rero ryaziye abana baraje bahurira hamwe, abana baramenyana, abana bagakaraba, abana bakaza bakagira imirire myiza. Uwo abana bapima akabahomba ibiro, uwo nyina akagenda akamwitaho akashobora kumugaburira indyo yuzuye neza, umwana asubiye guhomba. Tugapimisha abana bacu kugira ngo turebe ibiro bafite. Iyo zanze abana bacu bagenda neza twumva twishimye, ariko tubona bahomba ajya mu mutuku twumva atari byiza. Ariko noneho umubyeyi ubona umwana ajya mu mutuku aho tuvuga tuti nawe kwita agashyira umwana we ajya umurongo mwiza nk'uw'abandi. Nitwa Mukambuye Genoveva.
none nangiriro nkaba ndishima cyane kubera ko ari mfashije uno mwana naho ikibonko haza bakamfasha dore buri ageze kura kuva yava mu nda ya nyina ntazi kwibere rya nyina risa uno mwana ndaza bakamuha gakoma ndaza bagateka biri yabiryo bakamuha urare buri ya mwana nange gose namwitayeho cyane niyo nababyeyi nawe babyeyi bakaba banamufasha muri makeye narazana umwana wanjye muri rirerero yari umwana udakunda kurya kubera kutabona abandi bana wasangaga muhi ibiryo ugasanga ibiryo arimo arabyanga kurya mbese ukabona ararya nta peti nta gahunda akarya yirukanka ashaka kujya kureba abandi bana kuko aho dutuye ku muhanda ariko aho mugereje ahangaha agira peti yo kurya kubera bareba abandi bana barya uko bafite peti nawe nyine aricara akagira peti nk'abandi bana akarya ndetse no mu mikurire yiwe najyaga kumupimisha ngo asanga ibiro n'ibikeya akambwira afite uburebure ariko ibiro byo ntibuhanye n'uburebure bwe ikindi gihe nanone ngasanga ngo afite ibiro biri kwiyongera ariko uburebure bwanze ariko aho ngereye muri rirerero njya gupimisha ibiro bakambwira ati uburebure afite kuri guhura n'ibiro bye nk'ababyeyi hari icyo mubona mwaryungukiyemo ese mbere abana wamusigagaho ugiye nko ku kazi ikintu cyuvuga ngo hari uko umwana wamwitaho ariko nawe nka mama we hari icyo ryakunganiye nkanjye nk'umubyeyi icyo ryamfashije najyaga gukora imirimo nkora ugasanga umwana ndamujyanye aho nirirwa mu mirimo nkaba ndi kumwe nawe arimo anderanja akubagana ugasanga n'imirimo ndi gukora ntabwo nyikoze neza iri rero ryo ryamfashije iyo umwana yiriwe hano mbavuga ngo ari kumwe n'undi mubyeyi nta kibazo umwana wanjye ari bugire aho ntahiye saa sita nkataha nkaza kureba umwana ngasanga umwana ameze neza yanyweye igikoma mu gitondo umwana yariye nkatahana umwana nta kibazo afite ikindi ryanyunguyeho ku bijyanye no guteka najyaga mpfa guteka uko niboneye ugasanga wenda natetse ibiryo ariko ibyo biryo natetse ugasanga wenda ni ibirinda indwara gusa cyangwa se ibitera imbaraga gusa cyangwa ibyubaka umubiri gusa ariko twagiye twigiramo byinshi ababyeyi turi kumwe ndetse n'umunyabuzima wacu akatwigisha akatubwira ati ariko nubwo mutekera abana mugomba kujya muteka bikaba bikeya ariko ibiryo ari indyo yuzuye reka mbashimire mwebwe mwese tubanye muri iki kiganiro kigufi aho twamaze gusobanukirwa irerero icyo ari cyo ndetse n'akamaro karyo aha benshi bavuga ko ryaje ari igisubizo mu kugira ngo abana babo bagire ubuzima bwiza mwari kumwe nanjye Emilienne Kayitesi Impagarike igice twahariye ubuzima mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi kurikira impagarike umenye uko wakwirinda indwara ndetse n'uburyo warwanye igwingira ry'abana bityo tububakire ejo hazaza heza ibi byose murabigezwaho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana NCDA